Jeto barizis. Ewa. Ibyo byo nokwegire. Kwisanzura. Utarashakana n'umuntu. Ego. Mutaraba. ingaruka zazira ibyiza nako muba mbuba muziranye muba mwarabinyanye neza neza nima mushakanye ngaho muziranye muri mu rukundo nyene rwanyarwo ko giye kubara umuntu murakunda ndamuzakora ubukwe imyaka 5 muba muziranye ngira ngo ahubwo hari igihe ushakana no hari igihe ukundana n'umuntu abantu baratandukanye ushobora kuvuga ku ruhande rwawe nyine ukumva ko ari byiza akaba hari umujama ubu waramenyere kwirira utwana urukumva avuga ati ngiye kano n'inkarya makumva uko kameze karava mu nzira mfata kandi ubwo umujama akakubona akakwishimira akavuga ati baby ngenda bona yajya no mu rugo bikavamo ari ukuntu ateye we wamuha gaturo tayari uri kubyumva rero yateye kukwanga mwarisanzuranye gutyo abaguhemukiye pe waramwihaye ndibaza nk'uko umunsi wo kwisanga uryana n'umuntu umunsi wo kwe buriya mu harwo mamura mu mfutanye ngira ngo iyo usanga uhumuntu yo gukora nta muntu ijoro ryo kwita ryohera ariyo mwaba ibaza murabikora yamba ibyo rano ahubwo nibwo biryo afre wamusanzwe mundaniwe uwo munsi mushaka kumara n'iminsi biwe dutegereje dutegereza uramu uzu umujama ushakana no mubebe batararyamanye ku munsi w'ubukwe ryo joro kuno babimeze uzisho ibiri kubera muri icyo cyumba ahubwo ubaje ndumva ibiryo hari uko muha muziranye pe akunda no umuntu imyaka 5 muziranye 3 basi 2 mu muziranye handi mu amwe arirekoranye ho byanyabyo iyo ntadi uba wirekura nawe ayirekura niyo bamvu yaguhemutse yashaka nyina yabigukoze akaba yahita kwanga saba guhemukiye kandi uba waramwihaye oya ndeka ngiye mubwire n'ukuri ku Imana ngiye mba numva umuntu iyo wisanzuranye iyo wisanzuye ku muntu cyane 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 ku joro ry'ubukwe n'ubundi bahumva ari nk'ibintu bisanzwe nta gishya kiba kirimo oya ariko iyo udaha umuntu cyangwa wenda hari ukuntu nk'umuntu ukazaza umwiyima rimwe na rimwe uri kumva ukamwiyima rimwe na rimwe nta mpamvu yo guhora umwiyereka kugira ngo nyine ajye ahora agufitiye akantu nyine k'urupumbuzi tuzgora wiye ijoro rimwe wamuhaye mwararanye mu cyumweru kirashize iminsi ngahe mufitanye ubukwe n'ubundi ni byabyo bisanzwe nabirenze niyo mubanye kuko muba muziranye muba mwaramenyanye uyu mucyayi mibi aba yizi imyiza aba yizi kuko muba muziranye ariko aho ndi muhita mukora pafu pafu cyane niyo mugeze mu rugo nyine wandi muba mutaziranye neza iyo mugeze mu mago niho handi bitangira kuba bifu ati burya wari ufite gatoya niyo mpamvu wanyishaga bikatangira kuba amahane kuko ntabwo mwari muziranye ntabwo wigeze wiyereka umwana ngo akumenye neza avuge ikibida kimwangira base itaki kwangira binarangira taragushyira mu mago kuko iyo nagushyira mu mago birabagwaserera pe njye niko mba numva nibyo byiza mba numva ariko njye numva ko kwisanzura ku muntu cyo ko zari igihe biba byiza n'igihe biba bibi bitewe n'umuhungu
cyangwa igatera hanwa harabakobwa none ushobora kwisanzura ku muntu akareka tuvuga ati pa reka birangire wowe ngo nyine wandakubwaga abagaba birimo naga baru wawe nanuga ari w'Imana iba yarakugeneye sibyo ariko ikiba kibabaje nuko nubuda yagenda yaramaze kukubona ariko kuvuga kujya umuntu mujya gukora ubukwe wallahi mwaramenyanye muziranye mamwisanzuranye iyo niyo mubanye umubano urakomera cyane ni naho byari twavuze byo kuba nyine wakogosha umukunzi wawe ngira ngo niyo mugeze mu rugo birafashanya ukamwogosha insya nyine mwaramenyeranye nabyo ni bya bintu nyine byo kwisanzura ku mukunzi wawe nibyo twakagarutseho numva ko nyine kwisanzura ku muntu biba byiza ariko hari n'igihe biba bibi hari igihe gukatira yarakuhaza nyine yirirwa kurya koko gahita avuga ati reka reka nanjye akavuga ati reka reka ngiye ngumva umuntu ntabwo twabana ngiye kwishakira akana gashyashya ubona ubundi niko uwo mugabo ni abari ingeso akenshi akenshi hari abajyamari imana ibimukurinze kuko n'ubundi abari ingeso yiwe hari n'igihe aba atekereza avuga ati n'ubundi ukwama n'abandi arabaha kristo bazarwubaka bose abari abajyamari batekereza gutyo nubwo ntabwo abakwizera hari abajyamari ariko umuntu ukwizera niwe nyine mubana mugakunda ndembukamyana ibyo byose ndeko nakwizana nakurimo none se umva mubwire nyine abantu niyo mpamvu abantu bose nabo batekimo ariko ngiye pe numva iyo tubanje tukamenyana mbere y'ubukwe twiyumvanamo nkakumenya barumva ari byo bintu bya mbere byiza nagishya rwose no ku munsi w'ubukwe muryango byiza sinagize nakindi gishya mwamuziranye ahubwo njyewe mvuga ko nyine wenda nk'uyu ufite umukunzi ni ariko ucishamo ukamuha urumva ukamukora akajeste ukamuha ariko ukamwiyima ukamukumbura yego nta kibazo ntashaka wajya umuha nubeshye ngo wagire ibyo kereka mutahuye ni hari igihe uha umuntu wamara igihe kinini akaba aribwo nyine wumva gufite sentiment nawe uribwo mufite sentiment nyine nibyo byiza niyo mpamvu azahita ahura avuga ati byari nyine sha rero hari abantu batajya bahangana hari abantu batajya bahangana niyo yahoramo akumva nago yamuhanga abantu bariga baratandukanye iyi nyine abantu nyine duturemye bitandukanye kandi nanone biterwa n'ukuntu uha umukunzi wawe renga niba se muhuye nyine ukamuha nabi akazahita avuga ati nanga ryose ariko iyo umukomye ukahita umwirengagiza iyo umwirengagije ibintu ahita yumva nyine umusigira kandi ako ngiye nibutse zajya ngiye ku bakunzi bacu nimba uri n'umukobwa uri kudukurikirana ntabwo nagushishikariza njyewe ngiye ku bwanjye ntabwo nagushishikariza guhora uha umugabo wawe muteganya ku bana nyine ubushe wawe nyine nagushishikariza mu gihe n'ubundi muri kumwe uwo mwanya muri kumwe rata ugomba kuprofita uri kubyumva byo kuvuga ngo uramwishisha mumenyane nimubana se agatangira akavuga ati mugakora nk'ibintu rimwe kuko akahita kwangira akanuguse ko nari nzi kunyara kupi ntabwo nyara byari rimwe gusa ubwo niho bifu zitangira urugo rugatangira gushenyuka aho kugira rero rusenyuke inyuma rwasenyuka mbere mukiri mu rukundo hari igihe nanone hari n'igihe ushobora kumuha urukumva noneho wowe noneho bigatuma mutandukana kubera ko nyine yaguhaze uri kumva kwirirwa kurya biki n'ibiki apfa ahita avuga ati terereye ubwo nyine abantu reka mubwire njyewe ntabwo nakubwira ngo uhora uhereza umukunzi wawe ngo umuhe ngo umuhe azabona iki gishyashya ku munsi w'ubukwe mwaca zabona ariko ngahumva rero ariko reka mubwire njyewe nabanza nkakumva nanjye ukanyumva neza tukazagera nyuma tugatangira twavuga ati bya bindi nabyo wari ufite wenda naranakubeshya ukajya umbwira nkakugasashe ruranyara kuyigo sheri kuko utegereje umunsi w'ubukwe uri kumubeshya reka njyewe mubwire ni ukuri njyewe ibyo ngibyo wa musore umukunzi wawe akwiyimye akaguha rimwe akakwiyimye
uyitugira amatsiko kavuga ati sha bya bintu biraryoshye kabisa uyu mwana ngomba kumushyira mu rugo ariko iyo yaguhaza narabavu nabavuje na amatsiko nagutera ayo matsiko reka reka mba ngomba kuyakumara gusa nawe ntuzanengure ndenguke ariko naguhaye nawe urabyumva uba nawe nguhaye rimwe ejo kagaruka uba wararyohewe kuburyo nka handi utazamemukira umunsi no hari igihe aryoherwa urukumva bikagera aho ngaho akavuga ati n'ubundi ngo ni nk'umugore wanje nana gahunda mfite ngiye yo kumushaka ngiye kuzaba n'ubundi ko mukeneye arama n'ubundi nago nafite yo kumushaka nuko nawe mwirira n'ubundi uramureka utumureka utubona ko nanga mukeneye yes utumureka utubona ko nanga gahunda afite ari byo yishakira ehe rero nago mwabakoga mwe nago mbashishikarije guhora muhereza abagabo muhindura ngo muramuhaye uramuhaye reka aragufa n'ubundi byose aravuga ati n'ubundi ko mbishaka ndabibona wemenye vyo gusara ngo ndajya ngushaka ashaka cyo hari giye uri gukunda no muhungu gutyo umuhumuha mubaje n'imyaka ibiruka mugasi nagatekereza ko gushaka na kongera oyoka namubwira ati nta byero zasana home ziki ukwa gushaka byubuso ubuso umwumvuka mumenye ngo urugendo uhitugenda ngo ngona nakagaze ko muzazana home sheri ngo ziki ngo sirindire rero zazibwo nyine ukwa gukeneye arakubona Nawe uko kanye utumwumva utumure kukigendera ugashaka abandi bagabo ni benshi baruzi nayi baze uzahora ushaka ubwo wundi ubonye nabwo uzaza umuhumuhe nabwo nibigenda gushya kuko bitamugora we nago bimugora kugira ngo akubone ubwo nubundi nabwo bizagenda gutyo nibigenda gutyo bazaba babiri batatu bane bigenda gutyo uzamara uzabizanye nabito uzagera agira ugwe kuwanya paka yego bakuguye kuwanyawe kabisa wandi mutishishanya uvuga ati uyu niwe wanyu ngayibaze guca muri abo bagabo bose none wa mukobwa mudufashe wihangane murobesheho gake ufuje ngo tetsa shaka ari umugabo dushwane nyuma ngo nuko atanze anengeye iki kintu namara amazu Oh, kugira ngo nzari mare narashatse nayamara n'undi narashaka mbabare bakuzaje njewe rera aho kugira ngo twemera reka ngubwira aho kugira ngo ngenirwe nzenguruka muri abo bagabo ngo ndamuhaye mfite umushere wanjye muhaye rimwe agira amatsiko arahita avuga ati rwose njewe uyu muntu amaye rimwe rwose urabona ko nyine basi uyu mwana akwiye kwicara mu rugo uri kumva uramwire umva oya iyo umuhaye muramukoma oya uramukoma uri kumva kugira ngo azahora gukumbura ubu none ukigira ahubwo hari uwo bahari rimwe ukimuha rimwe nk'uko nguko bikaba birangira akahita yizendera biterwa n'uko wamuhaye nize kukubwira ngo nimba uhaye umuntu uri kumva muhereze kuko nubundi wabikoze mwisanzwe ndire nibyo mba nkubwira nimba ariko nago nkubwiye ngo uhegomeze umuntu reka mbwira nago nkubwiye ngo ubikore rimwe kabiri gatatu icyumweru cyose cyashize ushobora kumuhana rimwe akata yigendererenga ni nkuko nubundi wamuha rimwe kabiri na gatatu akazera biba bitanu ye hehe nubundi aba yarakubonye yarabarangije kukureba iryo rimwe rero niryo ribi reka nkubwire iryo rimwe rivamo umuntu wari waba umuntu agusabye ukamuha koko fresh ku buryo no gutaha ari gutekereza ariko akakamenyero namuhaye ejo bebi ndagukumbuye rwose bebi mwiyime mwiyime umwanya uri kumva urebe noneho mwiyime rero nanjye mujyane n'umwiyime icyo gihe ntaguhara mukomye reka mubwiyime mujyane n'imyaka ibiri ishobora gushira n'uyu mugabo wakwihanganira umunsi w'ukwe rimwe kabiri hari abandi bana bazi kugitanga reka mubwire iyo wahari uwo rwose ahubwo ntuzanirwe umubwira ngo sheri kuki wanyanze ni wowe uzaba warabiteye bakunzi bacu ni ukuri njyewe ukuntu ndi kubyumva ntabwo kwihumura ibyo reka byari byatera kutiha umukunzi wawe ntabwo umubwiye ngo mubane uri isugi mutarashakana ngenda mbona ahubwo njye simubwiye ati ngo mwihe ku buryo cyagiye cya mariyaje ngo ubutwite ibyo nibyo njye nanga ko hari ababi ubona ubundi wajya guhera ku wa mbere kugeza ku wa kangahe ubundi ibyo ngibyo bazi kwikingira ntabwo bazi nyine gukoresha imiti ituma utasama kabiri gatatu kane icyumweru kigashira ukwezi kugashira ngayo n'ibiki uba warabaye umugore we n'ubundi wakamubwira ko ari ubukwe utwite byo ni bibi kuko ashobora kugutera indobo noneho yamaze kuyigeza reka mubwire ni iki abakobwa mwe oya
basi muhe naho menye ako kantu ko uvuga ati nzagisama nange tubana niki ujya wemera ko namukobwa udashobora gusama niyo waba uri ikihe bigute niyo waba umeze ute igihe cyawe yo kigeze tayari ndaza dero kwirinda kuvuga ngo urajya kwirinda ushatse kubyara yumva guruza ubwenge ushatse kubyara byara yutabuze arije bigutungura oya arije bigutungura garage nuko butaho noyiri none so nuko butifashishije none yabigutunguye oya hari nk'umukobwa wihagarara akavuga ati ngiye nabye mbishaka kandi baramukomye umva nandi maybe kamutungura nk'umuntu wabyaye umuntu wabyaye muto yabyara mutunge se nk'ubu ngo bungiye wanera indukambira ko bintunguye bada yego bikere aya biragutungura ehe ndena gutya ugutungura byanuye nabashatse nutari wowe ariko umwana byo birabimutunguye byamutunguye nutari wowe aratwita bimutunguye ibyo ngibyo nabo wabivuga reka nkubwire uramutse uri kumwe n'umushere wawe murakundana urukumva nyine kwa kuri muri kuganira ahubwo cyari umuhungu n'ari uvuga ati reka mbanze muteri nda kugira ngo nazageza mu rugo ngasanga nabyara ehe agashaka kugenda agapira karimo awerereho bashaka kwetsibaza nyine icyo gihe abahabayeho kubarana ahaba yo kubarana ku muhungu cyangwa umukobwa hari igihe umujama avuga ati ngiye mu ko ngiye sinashaka umuntu utarabyaye abajama benshi barahari babigwa babivuga ngiye sinshobora gushaka umukobwa utarabyaye urikumva ati ntabwo bibagusa umugeje mu rugo ngasanga nabyara basi mushaka ari umufemera afite umwana aho byo birumvikana kuko eh bakunzi bacu mu turo seze mubona iki kiri gutuma uyu munsi gushaka byaragabanije nuko akoga bitigiye baririkura cyane nibyo nahoze mvuganye umuhungu nuhora umuhereza uhora umuhumuhumuha nibyo niyo mpamvu abantu batagishaka abasore nubundi uko gukeneye arakubona nubundi uri nk'umugore uri nk'umugore stress uburemera kuzembera ugazaza bakurya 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 buri munsi buri munsi buri munsi mpaka mpaka fo mpaka mbonye uwimana yanje ne ndose nkubese riri ose ngiye mwese nzifata na mugabo mfite se zagenda nifate niyo mpamvu rero uzarinda usaza utabonye umugabo reka ureka mu izina rya se umugabo na umugabo wa mubura n'abagabo buzuye nyine uramubona ariko ndose niki urinze uri kurinda uvuga gutyo abasore benshi ubona bahari gahunda yo gushaka bafite niba batawe bifite gana wa proposal nawe ushaka no ukamushaka none ntiburata kuko bifite ikofi ryawe rikeje ni karakara shaka kuko bifite ikofi yawe niki wazishaka nago bazategeza ko bamushaka eh nabyo byiza wow eh yego azazurana imbere se tsungoro ndari nyuma ya mu gitanda n'umugabo agomba kurara imbere kandi wara mushatse ngiyegira ngo ndara mushatse bazazurana imbere umugabo akarara inyuma ubwo ndaje nako sikwa mushatanga pese suringana gutambwa ari umugabo wakomeza ukamwoba hamwe umugabo ari umugabo na none gere utamwubashye nagurwa kubaho n'abahungu mwe mwe rero mwihangane rwose koko kubaho propose mu murara ariko murarengana abahungu murarengana abakobwa turabiha cyane niyo mpamvu nta gahunda mufite gushaka mwabakobwa mwihangane rwose niba umuhaye muhe ariko ntabwo ari ngombwa kuhora buri kanya uko gukeneye uko gukeneye yamwimye burundu erega wamubiri natwe si byagushobora kugera kumwima burundu uri kumva rero agenda kumwima n'ubundi ntiwamwima burundu mbishatse se hoya ngiye mugenda ushatse namwima burundu ari ukumwe kandi kamwe nako sinakamwe yego urakara kamwe ni kabi gatuma buri gihumbi yope oya niyo mpamvu bakobwa nyine mugomba kwihagararaho kwiyima umuntu nge nibyo batagiye byambara abwi nimba umwimye mwime n'ubundi sibyo umwime urindire mpaka igihe kitabishatse utabishatse nawe yihanganye mujye mukora ibindi byose ariko wite wifunge utamwashire ku munsi ibindi byose nk'ibiki ako nuko rubuta nyine ibindi byose ushatse kuvuga nk'ibiki wa mukozi wo mwakabasanyije kuko shirorega ugomba kumwegera rega kamukoraho ariko kuvuga ngo nuvuga ngo n'umwima mwime birigira inzira ako kamwe nako kwihoreza mu gihe sa gusabye kandi nawe ubishaka kandi mukundana n'ubundi nawe azajya wa gusaba uwo muhungu wiyimye si uko adahora gusaba ahora gusabana cyane ahubwo ukamuha kamwe nimba nyine waramuhaye rimwe
uwo muhungu urashaka ko akamwe ngo bishoboke aho urashaka ko buri munsi mubonana uko kwifujwa gutekereje uwo muhungu azatekereza n'ubwo ko bari wawe ko zose bazagushira mu mago wa mwemere atagushize musubize ite kazagushira mu rugo nakubye ya agenda nabandi bakaza ngo bigoye bakoze bashaka kunda cyane wabaye ko topic yabaye topic no kisanzura naho cyane rwose agarisa nicyo nababwira yego ariko ni byiza rwose uragira ngo tuzasaze ego mana yandi tugomba kwikana tugomba kwigushaka ukiri muto ni byiza kubera uno iki cyiza byose ni byiza nyine ufiringa nyine urugo ukiri mutoya ugifite agasura nyine kakabana yarashaka nyiri umwana ego hoya naguru umwe no subura umwana nafasha hoya wenda ndu umwana muto kuri nje gusuga wafasha ungana nkanje wenda nari muto kuri we se arabana bajya mu magafite 18 n'9 nirino gusuga ngo abagiye gukora oya ugomba gushaka basi ufite 21 kuzamura bose aho ngaho baweze turabakunda cyane ciao ciao bizi dukora massage nziza nago location yahantu dukorera rwose uzamutse mu Bugesera hafi aho ngaho namubwiye ngo ntangare isani isaho mpamagara inyamata neza mu Bugesera twagukorera kabisa urakoze kandi turabashimira abantu bose tubakoraho rikaka ukeneye massage please ukeneye massage dukora massage ubwoko bwose ku giciro cyiza tugane urwaye imitsi ufite amavunane ikintu cyose ukeneye kuri massage sauna please. Nandikira kuri WhatsApp.